Yanga konsa nyungu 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 nyungu. Yemwe ngirashaka gukama vurugu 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 vurugu. Nanjye mu rushunda ati shururu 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 shururu. Iyo ni inka y'urukundo murakazihora nihorana mu mwambiri mwese abahizi. Yego yego. Ikabara iminyaganyo. Yego. Igahora yizigamye. Yego. Ikirangukira. Yego. Ikamuzaduruka. Yego. Umwami nizo abwira rubanda iyo ataramya avunyisha. Yego. Usanga zivuga amazina ntazike. Yego. Aturutse urungama mu rw'ingoma n'urw'inyamibwa za nyir'ingoma ati yakabaye se. Yego. Reka yitanda mu rya. Iwacu zirakamwa, zigira urwuri n'igisha. Iwacu zirakamwa, zikarukuka zibumbye. Iwacu zirakamwa, nzinikizamburuganye rwose. Iwacu zirakamwa, zireke zose mbone. Iwacu zirakamwa, Iwacu zirakamwa yego, inkongoro n'ibyansi bikabogabo. Yego mama we. Abakobwa iwacu bakayateka, bakayateka ibisabo n'ibicuba bikaza ariwe ubwo nyine bagacunda bagacunduza. Tuzaze tuzaguha amata meza. Iwacu zirakamwa. Ikivuguto cy'iwacu. Iwacu zirakamwa. Yewe inshyushyu n'ikimuri. N'ibindi byiza byinshi. Wongeye kwirirwa bamutahira we ni amahoro y'Imana. Urahunya kugira Imana. Urahonya kugira ubugingo n'ubuhagarike. Uraho neza. Ngayo nguko hari imwe zo mwadukwereye twazibonye kandi twazishimye. Ni inka zije zijya mu zindi kuko murabizi ko n'iwacu zigwira imyugariro. Yego mubyeyi. Ntabwo rero ntabwo duhera ku zo zije zisanga. Ndagira ngo wamutahira we uhere ku zo mwadukwereye maze nzakire n'izo zaje zisanga kuko habaye zimwe. Ngayo nguko, gira Imana. Reka nanjye mvuge izo twakoye umukobwa Kirimanzira nk'uwo mwaje gusaba kandi mumuzi ni Ruhanga rw'itetero, ni itetero ry'abeza. Ngaho. N'umwari ubasumba kandi rwose azaba azungura umuryango kandi ashyigikire buri hamwe hose, ashyigikire n'umuhungu wacu. Zirimo rwahanamiza ku rugamba, yuhira amacumu y'ingeri rwamigogo yagira imbaga impeta ngo ziraguhunga ihatsi zogeye na mporera n'amacumu y'imbuye ntigira impuhwe mu mihigo impeta cyubahiro yeremye singiza i Rwanda ikazi bambarirwa hanyiriza n'ibihirwe n'inkindi bimburira inkera bigwi nkubito ya rukemanganizi mu gusumba inka zirubona wangeri we. Zaza ureba indende mu ngendashyamba iratera ibitambwa bateze ibitambaro bagatahira ibiganiro iraganda umugera abananga iganduzi inka zizizana ye. Zaza ureba izakowe mu bwoko jana ye ndayikunda ndayikunda ababyeyi iyo nimba akabarasi rw'amaraso mayina yambujije guhinga nibasira guhanga ye mamina we. Zirimo rwirahirikana ikiyurira impambara ya nyirimbaga impeta nkubatira guho zirimo iyakadiri yanzira mu rugenzi ye zigira urugari rwera rukazira zikagira urundi zirimbana kubyiriza mwiza zayiciye imanzi iyo ndatirwa abahizi iza yambaye ikamba nanjye nkayirongorera. Mu gitondo naje ndongoye gitare na musengo, abakobwa bayibonye bifuza kurongorwa. Ntibakobwa, ntimwigushe u Rwanda, kirazira. Nimusenga Imana nk'iyo umukobwa yasenze, kandi namwe ntimwihebe, irembo rizagobora. Kana karagiye Rweru na Rugaju, ena nundu baduheni wandishije ngo ziragira ndagira inyambo ziwacu z'amabere maremare. Yezo ubundi nayo yambabarije abana bima umuhondo imyumbati yabaraje ku nkeke bujya mu gitondo no ku rugi. Nayo mbati dondori dondori, turashaka iki wa mugabo? Naramubwiye naragakubitwa ikivuguto mu matama yombi. Nayo mbarwa byumve ti wa mugabo sagatahira, ahubwo ni umutahi. Ati ndizi iwanyu nizankamirwa, yewe ati iwacu zizagukamirwa, zature zazuzebe zikanywa n'abana igicuku cya Imana, zikazagomba abagabo. Yewe ishongora ishoka mama gagakurura ye. Ishyamba rishoka ni ngombwa, batayigira bagashenguka imbavu, n'abatazigira bagashenguka. Yeee, igira urugari rwera rukaziranga, ikagira urundi rimbana kuziriza mwiza zayiciye imanzi mu. Yeee, yeee, ngo yanga kosa nyungu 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 nyungu, yemwe ngirashaka gukama vurugu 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 vurugu, nanjye urushunda ati shururu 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 shururu. Iyo ni inka y'urukundo, murakazi baranyihorana mu mwambiriye mwisarahiza. Ngabo yoze kunywera mu migende yo kwa Muranga, ngo inkongoro zo kwa muganga zirahabura. Ngabo yanze abatutira batungana ngo ntibaturane. Ngabo yanze urugo ruvuga umugome, ngo mu gitondo rwazava mu muhoro. Ngabo ye ye. Reka ducute tubabwire n'amazina yazo, kuko umwanzi w'igihe n'amasaha ari nguko rero. N'inshuti z'abatabara ziri ijuru n'ibyayo rwa mirindi ya Rwesa, ikaba ari iminyago ya nyuma, igahora yizigamye, ikirangokera, ikaba uzaturuka umwami nizo abwira rubanda. Iyo ataramye avunyisha usanga zivuga amazina ntazike aturutse urugamba mu rw'ingabo n'urw'inyamibwa za Nyiringoma, ati yakabaye isega kayitanda mu rya ngo umugabo ahegere igicoko cye yitwikira ijoro, ngo agere mu ntanzi z'urugo arakebaguzwa arakebaguzwa. Umugore atubanyagira wa mugabo ko ari mugufi, ati yava itasubira. Iyo niyo yamura bikino, iyo niyo yamuje guhinga neza, iyo yagiye kayitanda mu rya rujari, iyo niba akabarasirwa mwesemaye. Ngayo nguko tubwire amazina y'iwabo. Ndayikunda. Iratuzogera mpore n'amacumu y'imbuye, igira mu mihigo imata cyubahiro n'isigize Rwanda, ikazibamara irwanye neza ntibihirwa n'inkingi ibimburira inkerabega inkubito yarukemanganiza, yuhira iminega n'imirita, yuhira amashyo yo ku buganza. Abana bazi uburyo bifuza gukamira izo nyamibwa zindeba yewe. Enda ngwino. Kugira Imana. Kagira Imana urayicukije. Icukije kugira Imana. Enda ngwino nkwereke kwa damu wanyu, ngwino mwana wacu bambereye muyo mubyeyi data. Rero ni umushumba, hari izo baje badukwereye kandi zaje zisanga izindi. Rero urwo ni rumwe. Uyu mwana rero yamenyereye umuhondo, ariko we mukobwa jana nkundira umure muri uru ruhanga, nkundira umunere mu ruhanga rwanjye nyakugira Imana, nanjye nkunde ntunga amashyi n'amagana. Erega nawe bitabira nyakugira Imana. Reka rero ngewe Yewe mubyeyi, reka ngimbuke njye imbere, unyemerere unkorere ku nkoni nsubire mu rwuri. Urabizi neza yuko ziba izawe ziri imbere y'imyugariro, zikaba izanjye ziri mu rwuri. Ngaho mbere inkono umugisha nsubire mu rwuri, iz'iwacu zirakamwa kandi ntizigishe. Niko. Urakoze cyane, urakoze mubyeyi. Uyu mukunzi we. Yewe rero iyo ngenda kwa so ngenda mu kivugo cyanjye cy'ubuhizi. Harimo ingabire we. Mbona ibinyabara udatirira nanjye intambara nyiboneza amakuru. Ngaho neza. Najya mu iwacu. Urakoze. Ni igikanya n'igikwima, ni igikanya cy'imfi, iruhogoza n'abambaye amashyaka aganyarushisha shimu ngo ndicara ndicara abantu bose baragira bandisaba ndi umusore usobetse umutware ndigata ariko sindirongeye, ndi umugabo w'umugore wanjye kuko data bukwe kugira Imana ngayo nguko. Rero mubyeyi data.